Umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura. Ariko ngiyeho nazanwe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. Ni muri Yohana ibije 10 ku muronko w'icumi. Ubugingo busendereye mu muryango. Ni mu kiganiro umuryango n'ubujyanama mu isana mitima mutegurirwa n'itorero Presbyterienne mu Rwanda Paruwase ya Kiyovu. Iki kiganiro mukigezwaho na Nyirarukundo Violette ukora ubujyanama bushingiye kuri bibiri. Wifuza inama cyangwa ibindi bisobanuro wamuhamagara kuri telefoni igendanwa 0788 50 87 82. Iki kiganiro wagikurikira kuri channel ya YouTube yitwa Eperi Kiyovu TV. Bana natwe mu biganiro tukugezaho umunsi ku munsi. Ntiwibagirwe gukora subscribe, like, share ndetse na comment. Bene data bakundwa, ndabaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu. Nejejwe no kubagezaho iki kiganiro gifite intego yo gushimangira inkingi zubatse umuryango kugira ngo hatagira umujura watera mu muryango akiba ubugingo busendereye Yesu yaje gutanga nk'uko tubisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 10 umurongo wa 10. Dukoresheje Bibiliya ijambo ry'Imana haravuga ngo umujura azanwa gusa no kwiba no kwica no kurimbura. Yewe nazanwe no kugira ngo intama zibone ubugingo ndetse busendereye. Iki kiganiro kizigihe kuko nk'uko twese tubizi imiryango myinshi igenda ihura n'ingorane zitandukanye ndetse hari myinshi yamaze gusenyuka n'indi iri mu nzira zo gusenyuka. Nk'uko rero Yesaya yabihanuye avuga inshingano z'umugaragu w'Uwiteka wari utegerejwe ari we Yesu Kristo, yaravuze ngo urubingo rwavunitse ntazaruhwanya, itara rigicumbeka ntazarizimya, azagira umurava maze ubutabera buganze. Yesaya igice cya 42 umurongo wa 3. Ibi biratwereka ko mu gihe abantu babanye naho haba hari ibibazo ariko hari ibyiringiro ko imiryango yasanwa ntihabe gutana ndetse igakomeza kuba urumuri rumurikira iyindi miryango iri mu mwijima. Intego y'iki kiganiro ni uguhugurana kugira ngo abatekereza gushinga urugo bitegure neza ku buryo bazubaka urugo rutazasenywa n'imiyaga ibonetse yose, kandi kugira ngo abamaze kubaka nabo bareke Kristo akorere mu miryango yabo ibyasenyutse byubakwe bundi bushya, abatentebutse bahabwe imbaraga nshya zo gukomeza urugendo ruzatugeza mu bwami bw'Imana. Imana nibishima, iki kiganiro kizibanda cyane kuri zimwe mu ngingo zikurikira: umugambi w'Imana ku muryango, igihe cyiza cyo gutangira umuryango, imyizerere ihabanye n'ukuri mu gihe cyo kubaka urugo, inshingano za buri wese mu muryango, bimwe mu bibazo bikurura ubwumvikane buke mu muryango, gukemura amakimbirane mu muryango, ibikomeza umubano mwiza mu muryango, gukira ibikomere no gucumura unga wihohotera mu muryango, n'ibindi muzagenda mutugezaho. Bene data, munyemerere dutangire twibukiranya
umugambi w'Imana ku muryango dukurikije uko ibyanditswe byera bibisobanura. Iyo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro hatwereka ko Imana imaze kurema umuntu yahise itangiza umushinga w'umuryango. Zimwe mu ntego z'uwo mushinga dusanga ari izi zikurikira: kwerekana ishusho y'Imana, guhabwa umugisha, guhabwa uburenganzira n'ubushobozi bwo kororoka, guhabwa inshingano zo kuyobora no gucunga neza ibyaremwe byose, kumarana irungu no gusangira umunezero, kuba icyitegererezo cy'umubano w'abantu n'Imana. Kwerekana ishusho y'Imana ni imwe mu ntego y'umuryango, kuko mu gihe umugore n'umugabo biyemeje kurushinga baba binjiye muri wa mushinga Imana yatangije. Nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 27, haravuga ngo Imana yaremye umuntu usa nayo, yamuremye asa n'Imana, umugore n'umugabo niko yabaremye. Ubundi kumenya umuntu ni uko muba mwarahuye maze ishusho ye ikiyandika mu bwonko bwawe, ku buryo mwongeye guhura uhita umwibuka maze iyo shusho ukayihuza n'izina. Ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 ku murongo wa 16 hatubwira ko Imana ari urukundo. Kandi mu busanzwe iyo abantu bagiye kubaka urugo babanza gutondagura inshinga gukunda. Iyo umwe abwiye undi ngo ndagukunda n'undi ati nanjye ndagukunda, iyo nta kirogoya hakurikiraho ubukwe, bityo urugo rukaba rurubatswe, umuryango ukaba uravutse. Iyo urukundo rwabaye itangiriro rwuhiwe neza rugakomeza gukura, urugo ruhinduka ijuru rito ku isi, kandi uwo muryango ukerekana ishusho y'Imana n'impumuro y'ijuru, kuko Imana ari urukundo. Imana kandi imaze kurema umugabo n'umugore yahise ibaha umugisha. Guhabwa umugisha abantu batangiye kubana ni umusingi ukomeza urugo. Muri ibi bihe tubona abasore n'inkumi bahitamo kubana batiriwe basezeranira imbere y'Imana mu rusengero. Bene iyo myifatire ni imwe mu biranga ibihe turimo by'ubuhenebere bwo mu minsi y'imperuka. Pawulo yabyandikiye Timoteyo mu rwandiko rwe rwa 2 igice cya 3 guhera ku murongo wa 3 aho agira ati: umenye ko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe bibi, hazaza ibihe bikomeye. Abantu bazaba bikunda, bakunda ifaranga, birata, bikuza, batuka Imana, batumvira ababyeyi, bazaba ari indashima, batubaha Imana. Urugo rutangiye neza ni urugo ruha agaciro umugisha uturuka ku babyeyi, ariko cyane cyane umugisha uturuka ku Mana. Mu biganiro bizakurikira tuzarebera hamwe inyungu ziri mu guha agaciro kw'isezerano no gusabirwa umugisha. Imana yahaye umugisha Adamu na Eva kandi ibaha inshingano zikomeye. Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 28 haravuga ngo Imana ibaha umugisha irababwira iti: nimubyare, mugwire, mwuzure isi yose, muyitegeke. Tuzirikane ko muri gahunda y'Imana yo kurema abantu, umuntu umwe niwe Imana yabumbye ikoresheje igitaka. Itangiriro igice cya 2 umurongo wa 7 haravuga ngo
nuko uhoraho imana akura umukungugu mu gitaka awubumbamo umuntu amuhumekera umwuka w'ubugingo mu mazuru umuntu aba muzima nyuma mu gihe imana yiyemezaga guha uwo muntu umufasha umukwiriye ntabwo yongeye kubumba itaka ahubwo yamuremye ikoresheje urubavu rw'uwo mugabo dore uko Bibiliya ibivuga mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 21 n'uwa 22 nuko Uwiteka Imana asinziriza umuntu agira ibitotsi byinshi amuvanamo rumwe mu mbavu ze arangije asubiranya umubiri urwo rubavu uhoraho Imana avanye mu mugabo aruremamo umugore amushyira umugabo mbega igitangaza uwo mugabo n'uwo mugore nta sano rya hafi bari bafite ribabuza gushyingiranwa nyamara umwe yavuye mu wundi ubwo bumwe buratangaje kuko bwagombye kuba buhora butwibutsa ko dukomoka hamwe ibyo dupfana biruta kure cyane ibyo twapfa ibyo ari byo byose abo bombi rero nibo bakomeje uwo murage wo kororoka bakuzura isi iby'imicungire yuko kororoka nabyo tuzabigarukaho mu biganiro biri imbere umugabo abonywe umufasha umukwiriye imana ibaha umugisha ngo bashobore gutunganya inshingano bahawe zo kororoka no gutegeka isi imitegekere yose y'isi itangirira mu ngobyi ariyo muryango mu biganiro bizakurikira tuzakomeza kugenda tugaruka kuri ubu buyobozi umuntu yahawe twibaza ngo mbese yayoboye neza cyangwa biracyamuguye gusa tuzirikana ko iyo nta mugisha w'Imana umuntu ahawe ahinduka ikigenge akivumbura ku buyobozi kandi nawe ibyaremwe bikamwivumburaho kuko ari ukuri ko buri wese agererwa mu kebo yagerewemo yagereyemo abandi nawe ibyaremwe bikamwivumburaho kuko ari ukuri ko buri wese agererwa mu kebo yagereyemo abandi bavandimwe mu nyemerere tube tugarukiye ahangaha kuko izi ntego tuzazikomeza mu kiganiro gikurikira mbasabe rwose mutugezeho ibibazo inyunganizi ibitekerezo byanyu nkuko ntakwema kubivuga iyo umuntu afite uburyaryate mu mugongo agasaba undi ngo namushime mu mugongo iyo amushimye aho atababara bimwongerera ububabare mudufashe rero mutuyobore kugira ngo tubashime aho muribwa muyobore intoki zacu dushime aho mubabare mureke turangize kwiragiza Imana kuko ariyo ishobora kutwubakira ingo nziza Data mwiza muremyi wacu turagushimira umugambi wawe utangaje wo kuturemera umuryango turagushima ko imiryango yacu yose itabayeho ku buryo bw'impanuka ahubwo warayiteganije turagusaba ngo iki kiganiro cyacu gihe umugisha maze imiryango myinshi ikiboneremo umugisha uguturukaho n'ubugingo busendereye ibyo byose tubisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo watwitangiye amen
Umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura. Ariko ngiyeho nazanwe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. Ni muri Yohana ibije 10 ku muronko w'icumi. Ubugingo busendereye mu muryango ni mu kiganiro umuryango n'ubujyanama mu isana mitima mutegurirwa n'itorero Presbyterienne mu Rwanda Paruwase ya Kiyovu. Iki kiganiro mukigezwaho na Nyirarukundo Violette ukora ubujyanama bushingiye kuri bibiri. Wifuza inama cyangwa ibindi bisobanuro wamuhamagara kuri telefoni igendanwa 0788 50 77 82. Iki kiganiro wagikurikira kuri channel ya YouTube yitwa Eperi Kiyovu TV. Bana natwe mu biganiro tukugezaho umunsi ku munsi. Ntiwibagirwe gukora subscribe, like, share ndetse na comment.